Hello guys, uretse kugenda banze nkubwire ibintu bitatu by'ingenzi. Turagushimiye wowe dukurikirana umunsi ku munsi hano kuri Gikompra TV. Nawe ukibona iyi video, ndagushishikariza guhita ukora subscribe. Ibaze nk'umuntu utarakora subscribe kuri iyi channel yacu, nta gahunda uragira, wasigaye inyuma nk'ikoti, uri munsi nka nimero y'inkweto. Reka nkubwize ukuri, umuntu utarakora subscribe waracitswe ibyiza byinshi, ntabwo uzajya ubibona. Ariko nongera kugushimira wowe wakoze subscribe kuri channel yacu. Iyi niyo channel yonyine mu Rwanda isigaye mu Rwanda irimo abakinnyi b'abakomediye b'abahanga bafite amazina adasanzwe. Urugero rw'abakinnyi nkufitiye uwitwa Mafiyeri Papa Bibazo, aha uwitwa Gifurushi. Ayo ni amazina atamenyerewe muri sinema nyarwanda, ariko ni amazina tugiye kubazanira kugira ngo dufate sinema nyarwanda. Buriya tutaraza, sinema nyarwanda nibaza uko yari ibayeho, ariko aho tuziye ndakeka sinema nyarwanda dushaka kugeza ku rundi rwego. Ndagusaba gukanda subscribe wowe utarayikanda, ukore no kunzogera kugira ngo uko dusohoye filime uzajye uyibona. Ntizirinze mu magambo menshi rero, icyo nta kindi tubafitiye filime y'uruhererekane bita Musirimu Mafiyeri series. Ni filime izajya itambuka kuri YouTube channel yacu, iyo nta yindi yitwa Gikompra TV. Ndagushishikariza gukora rero subscribe. Iyi filime tujya kuyikora twashingiye ku bitekerezo by'abantu bagiye batwandikira muri comment. Turagusaba ngo ukimara kubona season 1, kuko ndakeka season 1 irasohoka muri iki cyumweru kiri imbere, ndagusaba rero ukimara kubona season 1 uzahita utwandikira utubwira ati: "Ahangaha mwabyishe, mwagakwiye kubigira gutya," kuko tubikora twubakiye ku bitekerezo byanyu. Nta mutwe umwe wigira inama. Turabasaba rero kugira ngo mutugire inama windambirwa. Ndagira ngo nkomeze mbikubwire, nta yindi nkunga tugusaba, ntitugusabye amafaranga, nta buterankunga. Wowe icyo tugusaba ni ukuduha subscribe, ukanadusharinga, ukajya unatwandikira muri comment, ukatwereka ko udukurikiranye umunsi ku munsi. Uko utwereka ko dukurikiranye umunsi ku munsi, niko natwe tuzajya tugenda tuguha ibyishimo. Agasitori gatoya. Ejo bundi nagiye ahantu.